kikuha yaritse umutima kikaba kikubuza gukomeza urugendo, mbese n'urusaku rw'amagambo menshi cyangwa n'ibibazo by'intambara. Mbese n'iki kiguha yaritse umutima kikaba kikubuza gukomeza urugendo, mbese n'urusaku rw'amagambo menshi cyangwa n'ibibazo by'intambara. Ihorere wigumya kurira, ibyo ntibikwiye kuguterereza. Wibuke ko Umwami Yesu yabyishyizeho byose ubwo yari i Gologota. Ihorere wigumya kurira, ibyo ntibikwiye kuguterereza. Wibuke ko Umwami Yesu yabyishyizeho byose ubwo yari i Gologota. Bene wanyu bose dore barahagurutse baje kukurwanya, ariko bihorere wigumire kuri Yesu wamagane nawe. Bene wanyu bose dore barahagurutse baje kukurwanya, ariko bihorere wigumire kuri Yesu wamagane nawe. Ikomeze guma kuri urwo rutare, yavuze ko atazaguhana kandi ko atazakureka, azabana nawe iteka. Ikomeze guma kuri urwo rutare, yavuze ko atazaguhana kandi ko atazakureka, azabana nawe iteka. Kuko wambereye inkoramutima, kandi ukaba uwo kubahwa. Nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma nanga ingabo zigapfa ku bwawe. Kuko wambereye inkoramutima, kandi ukaba uwo kubahwa. Nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma nanga ingabo zigapfa
vangu nawe uko wambereye inkoramutima yandukabu wo kubahwa nanjye nkagukunda icyo kizatuma ingabo zigapfa kubwawe nzajya ngendana nawe kandi nzajya gukomeza ibikoranye nzajya byoroshya ibikoranye nzabigorora kuko ndi Imana yawe nzajya ngendana nawe kandi nzajya gukomeza ibikoranye nzajya byoroshya ibikoranye nzabigorora kuko ndi Imana yawe kuko ndi Imana yawe kuko ndi Imana yawe kandi nzajya ngukomeza ibikoranye nzajya byoroshya ibikoranye nzabigorora